Ni kenshi tujya tubwira abantu inkuru, ari abadusabye ko tuzibabwira cyangwa se ari abo twe twumvise dushaka kubwira amakuru, cyangwa se hari inkuru dushaka kubabwira. Uyu munsi nakuzaniye inzira eshatu ugomba kunyuzamo inkuru, cyangwa se ubanza gutekereza mbere y'uko ugira icyo uvuga. Mbere y'uko hari amakuru ubwira umuntu, hari inzira eshatu nakuzaniye ugomba kubanza kuyanyuzamo, hanyuma ukabona kubabwira ayo makuru. Igihe hari icyo abantu ugiye kubabwira, banza wibaze ibibazo bitatu. Ngo uhaye ikaze mu kiganiro Inozabuhanga. Umufilozofi Socrate, umunsi umwe umunyeshuri yamuzaniye inkuru, hari icyo yashakaga kumubwira. Umunyeshuri niwe wari uyizaniye Socrate. Uyu munyeshuri ataragira icyo avuga, Socrate aramubwira ati: "Mbere yo kugira icyo uvuga, banza urebe ko ibyo ugiye kumbwira ari icya mbere." Aramubaza ati: "Ese ayo makuru ugiye kumpa ni ay'ukuri?" Numara gutekereza ugasanga ari ay'ukuri, arangije amubaza icya kabiri ati: "Ese ibyo bintu ugiye kumbwira ni byiza kubimbwira?" Nanone umaze kubona ko ari byiza kubimbwira, arongera aramubaza ati: "Ese hari umumaro byaba bifite mu kubimbwira?" Socrate arangije aramubwira ati: "Ayo magambo ugiye kumbwira, nubanza kuyacisha muri izo nzira eshatu, nibwo uri bubashe kuyambwira cyangwa se ukayihorera." Umunyeshuri yaracecetse, aratekereza, ntihagire icyo avuga. Hano uyu mufilozofi Socrate yatwigishije utuyunguruzo dutatu tugomba kunyuzamo amagambo tugiye kuvuga cyangwa se tugiye kubwira bagenzi bacu. Akayunguruzo k'amagambo. Inyigisho Socrate yahaye umunyeshuri we, natwe inyigisho iratureba. Hari igihe tujya kubwira abantu amagambo, ugasanga ayo magambo ntabwo ari meza kuri bo, si ukuri kandi nta mumaro abafitiye. Igihe urimo kuvuga amagambo utanyujije muri tuno tuyunguruzo dutatu, niwe uzasanga wa muntu urimo kubwira amakuru atakwitayeho, niyo hahandi uzumva akusubirishamo akubwira ati: "Harya uvuze ngo iki?" Mu kanya ati: "Ba witonze gato." Igihe icyo ari cyo cyose, mbere yo kugira icyo tuvuga, ni ngombwa ko tunyuza amagambo tugiye kuvuga, tukayacisha muri tuno tuyunguruzo dutatu. Icya mbere, wibaza uti: "Ese ibi ngiye kubwira uyu muntu ni byiza kuri we?" Numara gusanga ari byiza kuri we, urangize wibaze ikindi kibazo cya kabiri, uvuga uti: "Ese ibintu ngiye kumubwira ni ukuri?" Numara gusanga nabyo ari ukuri, uzaze kwibaza ikibazo cya nyuma, uvuga uti: "Ese bifite uwuhe mumaro mu kubimubwira?" Numara kunyuza ayo magambo ushaka kubwira umuntu muri tuno tuyunguruzo dutatu, nibwo uzafata umwanzuro wo kubimubwira cyangwa se ntubimubwire. Ndagushimiye cyane wowe udahwema kudukurikirana mu kiganiro Inozabuhanga. Ni ikiganiro mwateguriwe kandi mwagejejweho nanjye Jean Marie Vianney Manizabayo. Gusa niba utarakanda ijambo subscribe mu magambo atukura munsi y'iyi videwo, iki ni cyo gihe kugira ngo ube mu ba mbere babona ibiganiro byacu. Agura ibitekerezo, menya byinshi ku mibanire myiza ikwiye muri sosiyete. Naho mu kiganiro Inozabuhanga cy'ubutaha.